Acting Rwanda. Agashinze kari kumbeshya. Ariko kubeshya nyine ni uburere, yakubeshyaga buriya. Umwana wanjye ntabwo yapfa pe. Ahubwo si urishoka ari oxygen uguhamagaye. Ijwi rigenda ndarizi 100% niwe umwana wanjye yapfa. Ni wowe cyangwa uri kubitekereza mu Ni ogisijene. Hasi suri. Actinga harimo soundtrack. Nibyo nanjye gukora neza, sibyo nanjye. Kandi ari byo Actinga amatwi. Ibyo yari agiye gukora twaje. Action. Neza mureba Imana mani. Kiri seri. Action. Oya, neza sibwo nanjye. Twagiye sirori. Sirorin mood record action. Nyine bose banga sibyo. Lucas, come on, ihangane. Cut. Soundtrack uba uyifite mu mutwe, nibyo wari ugiye gukora. Tugeze. Ariko njyewe kuko njyewe nabanye nawe ndi isugi. Uri biki? Nanditse. Uhebeze. Cyagihe ntigeze mbifitemo. Ndanibuka Karivani yahise anza mu mutwe n'ukuntu umuntu uzi ko bisa biza twagiye. Record action. Ni ukuri muzi igihe pe, urebye aho twe tugeze habi. Umwana wanjye, reka nkubaze, ndakubwiye ngo umwana wanjye umuburishe niko umwana wanjye ari hehe? Ogisi wanjye, ndashaka kukubaza, ari hehe? Nari ngiye kumureba nyine, bari bampamagaye bambwira yuko atameze neza. Imbécile, nta soni! Ndakubaza ngo umwana wanjye wamushyize? Ndashaka kukubaza. Ari kwa muganga. Hari ibintu ukina. Kubita ikibi. Ntabwo usome neza. Ese ndagusomesha amaso? Twagiye mood. Vuba koko. Ariko mwana wanjye ni Umuhaye ukuntu ibiki kandi tworoshye. ugeze muri uru rugo? Umva ikintu cyari Umuhaye kinzanye hano. iki mama? Nigo rwose mama, rwose. Reka avuge ikintu Mama, cyari cyari kinzanye sibyo? Be, Ni ni ibiki akantu aguhaye? gatoya cyane. Agashya. Ni akantu gatoya cyane, ni Njye nta kintu ukuvuga nshaka ngo kumva ariko. urumva bana banjye ukuntu bimeze, ni akantu gatoya. Ngiye hariya, imodoka yanjye, wumvaga ko mbere yo kugira ngo mbabwire ikibazo cy'imodoka yanjye nari mbajije kubisasira neza, mvuga gusaba imbabazi, sibyo? Ariko bambwiye ko ngeze hariya kuri ririya garaje, barambwira ngo umuntu w'umukanishi cyane ubizi neza wankorera imodoka yanjye neza kandi uzi n'ibyuma byose by'ubwoko bwose, barambwira ngo ni wowe. Ubwo rero nyine nk'umukwe wanjye, nk'abana banjye. Still rolling. Ntabwo avuze ibyo bashaka. Niba garaje ni iry'umuhungu wawe, icyuma ushaka. Mujyane. N'iryanjye. Wanjye. Igaraje ni iry'uyu nguyu. Ni umukwe nyine. Wakoze impanuka rero nyine, urabisesera nk'uko wari uri kubivuga. Wakoze impanuka hangirika icyuma gikomeye cyane mu modoka yawe. Ngonga moteri. Bambwiye ko ibintu umuntu ushobora kubikora wenyine abizi. Ahubwo nyibwirira gutyo rata. Imodoka yawe. Ibyo wari ubimvanze byari bunyobere, nta modoka ndatunga, mubwire amagambo yihuse. Kandi bambwiye ko rwose ngomba kugucaho umwana wanjye, ngize amahirwe usanga n'umukwe wanjye yateye imbere rwose, urabinkorera neza. Ubwo imodoka nikuzanya. Nari ngize. Nagize ngo noneho ni n'urukundo rukuzanye. Ibindi bireke, ibindi. Ibindi bireke kuko Reka twahuranye. Umusohoye. Ibindi hajemo za UPI, ndabyibagiwe ubwo. Twahuranye. Ndibuvuge harya ngo ikiye? Kompiyuta, imodoka yawe, wakoze imodoka, wakoze impanuka, sorry. Sujya mvuga ngo abantu b'abamawaya. Reka da. Yabyumva. Kompiyuta, imodoka yawe. Oya, ariko kompiyuta Ese? ndayizi kamembe, nzicaramo. Imodoka yawe ifite ikibazo gikomeye, ubundi ni icyo ngicyo nawe bya kompiyuta. Kandi Oya, witwa ko igaraje ari iry'umukwe wawe. Uteye imbere, noneho wabonye igaraje ryawe, ndabyishimiye. Okay, ni iduka, ni igaraje. Ni igaraje ryiwe. Very nice, twagiye mu soko hakiri kare, okay. Action. Ubwo nyine ngiye hariya, imodoka yanjye yagize ikibazo cy'impanuka, kompiyuta rwose yayo irangirika cyane, rero rwose. Nawe ubundi Yakoze se iminsi niyo wenyine ubwira umuntu, namwe ibyanyu nzabimenya. Muri iyi minsi zavuga nta kibazo. Ubwo turi bugendane, turi turaganira, byose birashira. Njye kuba rwose inzoga zo niba zirimo ndabizi sinabura. Uranywa icyo ushaka icyo ari cyo cyose, na bya bindi byo mu macupa angana nk'iki njya mbona rimwe na rimwe unywa, baguhe rwose, simba nzi n'amazina yabyo. Ntacyo, ubwo bimeze gutyo ntacyo, uyu muntu araza gushaka ukuntu. Still rolling, cut. Shyira mu nkuko adahamagara. We wahamagaye, bro. Hamagara cyangwa utaha. Kandi ukajya kure. Hamagara. Ubwo wakihebe wahamagaye. We Alishaba. Reba ariko wasanga Ari Shababu. iri muri vibrate. Oya, oya. Mbese ntabwo phone. Ngambwira icyo nkora basi, ariko umbabarire usubire mu nzu pe. Mbabarira, ni ukuri kw'Imana, aho mbabarira, ni ukuri kw'Imana, ndakwinginze pe, mfasha rya none basi. Lucas, wambabariye. Wahenga n'ameza angahe? Ariko nari ndimo ndadukusanya kugira ngo ntugure. Sohoka nyine, nanjye ndatukurikiye, genda udukodeshemo indi nzu. Twakusanyije. Cut. Kandebe turabyenza gushaka ko ubu. Wamugani kubitiye mu ushimagure. Cut. None ugiye kuhita. Wewe wayifata, ugiye gufata voice. Good boy, good boy. We sofa. Oya nyine, agiye kubyuka yegama ahangaha, mumufate akantu gato, ubundi noneho tuhita dufata voice over, ntituzakira. Bafatira voice over mwana mu. Turabifata hirya hirya. Mu cyumba nabwo hafunze. Okay, ngaho tugiye kugira ugiye Kigali hose. Ibyo ngibyo ni ibyo ngibyo, nta bindi. Still rolling, still rolling. Ibuka noneho Ngiye yuko Wibuka yuko ngiye kumubwira ko umukobwa na n'ubu ngubu ndabizi ko utaramenya. Bizamubyara ibibazo natagira. Ukwiriye gushyiramo imbaraga. Ugiye kumwibutsa n'iriya call yamuhamagaye, imubwira uwo mukobwa yaguhamagaye, ndetse maze yari wowe se, ibyo nabyo nzakubwira impamvu yabyo igihe nikigera. Uzamenya uwaguhamagaye uwo ari we gusa. Je t'aime, chérie. Je t'aime. Mouah. Oxygen mu gihe ataraboneka, nanone ubuzima bwawe buri mu kaga. Mu byari binzanye hano ni ugukomeza kwirinda, byaba ngombwa nawe ukaba uhisha amakuru yawe y'ahantu uherereye. Action. Njye nyine nta kindi kintu, ni ukuri numva nakubwira usibye gusaba imbabazi. Tuvuge utubwire. Yego. Nga action. It's a bit. Gutyo mumeze nk'abagiye gusomana, yego, nibyo. Reka dukurure iminwa. Yego, nimusomane, nimukozanye. Sound. Agukomeretse mu kanwa. Ndakomeretse pe. Fata undi mani wicaye abaho. Ngarimo kunyasa. Ibereye ku mazi. Yemera boss dufite. Iyo sound iravuga. Kugira ngo yari kubishoboye. Deo, Deo uri kunyumva? Deo nawe mbabarira uve mu matwi. Aho yakuzonze yakubereye kanzu. Action. Ngwiki? Muhudu uzavuga muhudu rwose. Tubwira ngo Mani hirya mu matwi. Record. Aho ngaho. Action. Ikibazo kimwe hakazaho ikindi, hakazaho ikindi, bituma udatekereza neza, bishobora no kukuviramo gusaruka ejo nkakubona uri gutoragura amashashi ku muntu nakunze mu bwana bwanjye. Lucas, ese kuki umukora ugatitira? Ntabwo ni ukuri nakwishimira kubona. Murinde uhita umwegera kuki mukora ugatitira. Ibyo bintu byonyine nari ngiye gukora. Nari ibyo yari agiye gukora. Ntegereje ko bahita bahitiraga. Nanjye ntabwo ndumva ibitugu byari bigiye gutwika. Ibyo yari agiye gukora. Ibyo yari agiye Ibyo yari agiye gukora. Ariko amaguru y'umuntu mujye muyafata, niba ari inzobe muyazane tuyacuruze. Ikibazo cyabo se shango babyumve. Babuze ubu ngubu tuvugana. Kuki mukora ugatitira? Ariko ubwo bwenge nawe ubugize se nirangiye yo. Fate thumbnail. Ntayifate shu. Ikorera. Ariko wa mugani iyo thumbnail ni muhirwa. Bamuzi wakigabo. Banaho mikoro. Akubise ukuntu. Bagakunda we. Zishyira gufite. Nicyo nabonaga gusa muri kamera. Egera ariko inda yanze. Bikorere. Mode record. Twongere kuri Kevin maso ariko yakuri. Action. Lucas, singakureho umutitire. Uretse gatoya pose byari bitangiye, ahubwo ari buri mwaka. Kandi ngo yari Tugira niba niba ugomba kugira. Niwe ugiye ugomba kwigirira. Nino ay hatiti y'umukobwa. Oya, njyewe. Atangiye ahubwo ari kujya akaza kandi ari kugenda. Mode. Wowe uri kuvuga action, reba mikoro iri mu bantu, mfite wide. Sikari muri wide. Cyabaye. Nk'ubwo. Amapyekesi yose aramenyesha mikoro. Shyize mu manu. Twagiye shize irungu imbere. Record. Action. Kuki mukora ugatitira Lucas? Nawe waryamye ahantu hasa nabi. Ikintu nashaka kukubwira. Se tuvuge n'umuntu uri.